ufite kumbona urananiwe cyangwa ni amahane kumbona utameze neza kuki wumva ko ufite amahane se kumbona nimurandeba nawe ntabwo nawe uri kwireba ahubwo uri kwikeka ibiki nta kintu ndi kwikeka ahubwo kumbona ubundi se ntabwo ari gutyo usanzwe nyine uvuye nawe ngo kuki Mwana wazile ni mwamu pana mwana Jibiki, njine mgini, nesuwa kwa mzivuja wa mingani Ali ya uja kwa hivu kunyakamira ni shetura wangu ya kufiti chwa zichi Kwa mwana ya Nesuwa mfita mkuru kachiri kuri kote ya Chwa mkuri mkuri Nesuwa mkuri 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 Na yunu Mkuri na ayo, shati na wana access kuri paka mkwa mkoja kwe Hala mafaranga yungu shara sana Yee mbe Hende hivu wana achibazo ngo rwose ngo nka miliyoni 6 n'iki ubwo rero ariko ubeshye n'ubwo ngo nguriza miliyoni 2 n'ishyo namwe ko ubeshye 6 n'indi yo kubaho nyine narayigo none se ko izije 6 zitunze ute ntabwo nyizifite eti rero zitanze ariko zitanze ariko sigaye none nabitse bisanzwe mwe wamanye Jogo wari ufite nawe izindi 6 kuburyo ufiteho hejuru ya zinga oya nari izo ni yonyine Nantundu franga tu chakurenga utkumu shahara Uwa mbujara wa waruja ukuru bukwe wa muza nyinga mutu Za muza, sari kwe meneza kaza Jacobi ya mhamo kuneza ku Ula mfa? Ako kundi panza mwana vizira nyo Nari mhamo kwa kubu sawa na mbunchi Mingami wa mfitao sana kumbuyezi Najimu kama nyidanya, najimu tunga Ibi mwaru hii He? Aliko shere Ratinyu tse, urarakara, uzumikira na unu kakube na Jacobu koko Mwa Jacobu ya kuki Aliko semele wale tu kumjijish Nurese ntabwo ari umuntu. Nge namubwiye uko kwa ko nabasanganye ngomba gukora zera miliyoni 2 bikabihwanye kuba ko no mwirangi ntegeje kuzaguka. Aje yambwiye ibintu byose kandi ntabwo yambeshye. Ko bigaragara ko mupaka kandi nanye nkurikije ukuntu nakubonye. Ushaka kugukunda ibintu. Ko nubundi sinzi uburyo yabarageze mu cyumba cyawe. Maze nzi ko iyo story twayihambye twabitabye byarangiye none urabigabye. Nge narakubwiye impamvu je ko yari mu cyumba cyawe. Nuko mfite akamenyero ko kutakira abantu muri sala. Sinabikubwiye. Ndakubwira maze igihe anirukaho anirukaho ikintu ushaka ko ndenzaho ni iki none n'ubwo uragarutse ngo yakubwiye yakubwiye se rero natinye ku karase urumva ibyo niko kubwiye ari umwe gusetsa wajya mu buri nko kureba nk'iki sina comedy oya nuko biba binangaje ngo bade bagabite ni gutangaza cyane nyine gero rero wowe wabaga hano kwikendera se none nanye ngumye mu buzima bwa none se kujya kuzajya uhora aho kujya ntere imbere nsubiza inyuma Nuno ubisemo ko tubiseza tugataha. Cya twabiseza cyane rwose. Kuko niba utembe ntunemera niko sabye urugo ngo ngenera bibyo. Nese cyako ko kuvuga ko atarabize. Uzamiyo ni shatu wajye kwimubwira ngo nimba ni dollar ufite nimba rwa miliyoni 6 ni ngombwa ngugenda neza mu gwa mugenzi wanjye ko ngwa miliyoni 6. Nese nani nakugushije. Byo rumva n'iyo nta kosa ririmo kumva mwaganira story nk'iyo ngiyo ku buryo bigera ahantu ngwe ngo ndagwaye ngo miliyoni 6. Ni ntuzi nashaka aba yarakubeshye amakuru se yamuhereye iki. Ahubwo ka Nibyo bivuga nibyo nabyo. Ntabwo ndi ngakunda kumubwira kuba mu miliyoni 6. Ei nacyo kintu cyonyine niyo gusabira imbabazi. Cyonyine. Ibindi byo ntabwo byemera. Ibindi byo ntabwo byemera. Impamvu nabyemera ni iyi. Urabizi ntabwo wabana n'umuntu utaramumenya. Kuko iyo nza gukora iryo kosa uri kunshinja, urabona iryo kosa birangiye nabi. Niyo mpamvu rero. Udufatanyije na Jacob. Namu twarahuwe nibyo. Ntabwo ndi kugira ko ntabwo njye kuko ahora guhamagara tumaze kuba nyinda mbwa tupange ibyiru abikubwire rero nshaka n'ibintu nyine birimo biri ku mbanga nyine abikubwire ibyo byari nyine nshuti kugira ngo byemere njye bikubwire iyo uza ngo washaka kujya mu bwonko se ajya mu mazi ndekubwire ibyo byari nyine usoma mu bwonko se mu biki ngo nyine umenye neza wafashe se nka maka cyangwa se ugafata ntuza kere cyangwa ukandika mu bwonko wanjye kuko ngo ugiye gufata ntuza ugenda usome cyangwa usome mu buryo wanditse Hajya ngo ndi kutenye rero ndabibona. Eh, ubutaho uzakenera kureba ko nje ndakara umubite nk'ikintu mu mutwe cyangwa se mu mugongo. Ngo sina gukubisa. Naho kugerageza nuko nari wangerageza. Mva mbere. Ndi ngiye gukubita ka weekend rero mbanza nari mbitekereza muri iki cyumweru. Urumva uvuye hano mbanza mbirebe neza mbanza nagenzure neza nimba ibyo Jacob yambwiye ari byo cyangwa atari byo. Turikumvikana. Kuko ngo gutya Wena nuno kwa nani ya miniye, na akabaya wabu tukwa isi tunarubana, nuno kukurubana ni hazi takirubana. Nya, chivazo. Yuzi kwa yuko ufuri shaka. Wewe kusamanga masaha hati, mazenu mga ni mdanya, mamanga ni nakatisiku wa hizi. Chitanda, lula mbazimango na jisoe, ye kutawishi. Jiwa zako, utakutele, chivazo kari mwenye kubazimango na jisoe.
ugiye kukigurisha kubera se ugiye kugurisha iki gitanda none nagira ngo ngurishe iki wimbaza impamvu kubera ko amafaranga 1,000,000 mwanywereye none avuga tumwaranje muhereze 10 byura naho aryikemuriremo agura icyo ashaka ahubwo ugahitamo kwinezeza na bene wanyu ntabwo ibyo nanjye nabiha agaciro nanjye itara nakigurisha nakubwiye fani ngo ntabwo ufite uburenganzira bwo kugurisha iki gitanda hano muri uru rugo umva twumvikane neza urumva Erega mfite ibibazo byinshi. Ibibazo bihano babuseke. Hano babuseke. Urumva kurya no kunywa nkaryama mu rugo nta kindi kintu nkeneye. Urumva ikintu ni wambaye ko ndambaye. Ni gishu keneye. Urumva nta kindi kintu nkeneye ako mama waje. Je ntacyo ndebe ukeneye gituma nsore gitanda mu nzu mugiye kugitanga. Hari deni rikugonze se nkuko ari ngonze. Ngongo iki? Jyewe ndagitanga kandi ndagitanga. Je mfite ibibazo byinshi. Ibihe bibazo utambwire. Ngo ntakubwira. Yewe ndagitanga kandi nubwo ndi kugitanga ndagitanga nje gusabiza na bira bigore kongwiki none ko wigize nyoni nyinshi ibigore byeno bisaruza bishaka no kuza hano muri uru rugo ndabyumva iki gitara se giye kugitanga cyo ngo kige none abakozi ndabahemba iki ni bugiye guhemba se ariko bura ntago iriya niyo mukunda ingana bura ugasanga ari nje wabishira ku mutwe wanje giye nyine nka byikora wafata umufuko ukajya ubitunda Kwafata umufuko kazi bitunda nyine ariko bamusiko nta nimubugira mwese ibigori biraremera wose kutagiye kubyikorera ariko kwa tukire budaka ariko ubundi ndirinda nikora ibigori narabyaye uhari ngo bigende gute ndahari ndabyumvana nabyemera none se wabyaye kugira ngo usikigingize ndagusikigingiza gukora kuri umukobwa w'inkumi bigutwaye iki kongwiki ubuge mu murima wange w'umukecuru ujye kwikorera ibigori wiciye ahanga umva cyangwa ukorera wacu abakozi n'abatare barakora ahubwo ni kwa kugira ngo bwa bukire bwawe budasaza mawe bagenzi baba batakubona uri none wowe uratinya ikirezo mama je nta kintu ndi gutinya gusa nuko ndi kwanga ko bira bigori bigenda bibipfa gusa mu murima ariko ubundi fani ngenda gukeka amaba ubundi ko mbona uhereye ku gitanda cyawe ukaba ushaka kurundana urudufaranga ubundi bwo turi kumwe cyangwa turi kumwe None se ubundi kujya gusara ibigori bivuze ko turi kumwe cyangwa tutari kumwe haraho ngiye kubwiye ngiye kujya Rambaza gutyo umva ibi bigori ngiye gushaka amafaranga mbisaruze nimara kubisaruza ndahita mbigurisha nigendere mpita njya mu mugi nishaka nanye njye kusariramo nk'abandi bose ubundi se kugurisha ibintu kabiryamo wenyine urabona nakubaza kukwihambira uzabaze ubundi ko mbona wajunjana gusarura ibigori nicyo gituma ugiye gutanga igitanda waryamagaho ako mama uzi ko nambabaje Ariko ibyo nta kibazo gwameza amafaranga 30 tujye gusaruza ibyo bigori. Ako fane, iyo nyaka amafaranga nta sonogira. Bona hari n'igiceri cy'10 sigaranye koko. Okay. Nimba nta n'igiceri cy'10 sigaranye ntihagira ikintu wongera kumbaza. Kandi mama reka nkubwire, ubuzima bube nzara mukaninjiyemo, ni wowe uzabuntera. Kandi cyonzi cyo, naho agahinda kazakwica. Shafane, ahantu bera ikigori ginaha wacuramiye ubwenge. Nuburira ibyo njya nkubwira. Urumva neza ubuzima wowe uzajya kubamo ni wowe uzaba ubwikize mu serwa ngo umenye ubwenge bikanga bikakuyobera ese wajya ngo umenye ubwenge gute nawe ubwawe umukecuru kumenya ubwenge birakunana ibyo wafite byose utangiye kubiteza ni njye ko ndi umukecuru nyine ahubwo se ubwo ni we nasa nkaho narengeze uzaba uri n'umuntu mu viziyo yawe ibanga urupfu none nkore ngo viziyo yange ugenda ashaje ahubwo we viziyo yawe uri umwana igiye kubiyi wigiye ngo ugiye kubiyi uko izaba kose none se mama ni ibyo warushye byose bisije mu nzu urumva kuri kwerekera ibintu ni ibishaka urumva ko ndi kwerekera ni njye wari wabishatse uzabona nibindi ufite noneho amahirwe y'kuzabona ibindi kubera iki se ubundi nabibonye hari byo nari mfite Okay nta kibazo pe ariko jyewe nta ariko kandi nanjye ntungireho ikibazo wumvise kumbwira ngo ndi inkumi ndi mukuru ndanabyemera wumvise nanjye ikibazo nzagira cyose ibyo nzahura nabyo byose ntuzangire umva icyo nzaba icyo aricyo cyose mama ntuzifate gutya kumwe ngo utangare uzambabare ntuzagire n'icyo uvuga kuko ntugire icyo uvuga mu byo byari umva ibintu by'umuntu ntabwo abyihamagarira ubundi se reba ukungano ubu unaniwe kuba washaka umugabo hariya akaba afite imodoka mu muhanda yinjiza n'amafaranga na za tigisiva ariko urumva ngo tegisi ntukaseke mba nkubwiye ibiri byo gusaza ni ugusahuga ngo tegisivatiri umva nkubwire mama umugabo ntabwo umugabo se ubundi se ushatse udafite izo uranyibumviraho gusa ntiwagenda ngo wubuke ubundi bwenge nawe wubake urwawe umenye ese ubundi nubatse nkahura n'ibibazo nk'ibireza nk'ibyo wahuye nabyo nubatse nkahuri ntace na hanyuma ya ubu se urimo urasahura inzu yose nuko gatari bibi ndatanga ibyo niguriye ntabwo ntanga ibyo niguriye ese mama ubundi aho kugira ngo utere imbere usubire inyuma ibyo waguze nimba warabiguze wabiguriye kubitanga cyangwa wabiguze hari icyo nari mfite ko nuba utangiye kunshyiraho umutwe mureba noneho ugiye gutangira kuri zeru ugiye kongera kugura rero ibyo ntabwo ni ukuvuga ngo urimo urasohora ibishaje ugiye kwinjiza ibishyashya ibyo ntabwo bikureba
Yega mama iryo ntaga ari iterambere nisubira nyuma. Reka nkwibarize. Ibigwari tuberekere mu murima bipfire mu cyanga tujye kubisarura. Umva kubwire rero mwana wanje. Ni wowe mwana muto mfite hano muri uru. Genda uje kubisarura. Ubizane. Genda ndanisazi. Cyangwa se igitanda n'ukigurisha. Utwaraho ibihumbi 10 byonyine. Genda ntware 30 kuko ari yo ufite ibibazo. Arererererere. Umva mama nta n'igiceri cy'icumi nagwa kuri iki gitanda. Noneho ubwo nawe uri umugabo iki gitanda gikura. Meze bite uzikora hagaze hano mwaya munini nkagira ubwo nega uhagara hano so uhagaze uhagaze abanyarwanda wagwaza utera none soni rase uvuye wanyu ubundi uri ibiki aho duze kuri ibi soni gakase wene izo gutuma ngujya kunsenya usenyera ibiki ayifate neza bazubwira igize gutuma kujya kutsegera utavuga ese ko mbona wahindutse wundi nahinduka nahinduka wowe ujya kubwira professor wajya kumubwira umubwira Você não quer ser? Não sei, não consigo. Não é o sangue, não é o sangue, não é o sangue. Você é o que eu não sei. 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 Você é o que eu Kandi aho bera n'ikigo ryo gusa wajye ukarabimubwira kugira ngo gusuze miliyoni zawe naza sakwataza. Ako uziko ejo bundi twahuye ukambwira ngo wagiye kumushyomaho umubwira ubusa nkagira ngo ni blague nkagira ngo kwa kundi noneho ngeze mu rugo ntacyo nzi kuri ibintu bisanzwe urangi ibintu byazashere ishushu babangira ko ibyo kuko bikoze ahundi uri muzi ariko mire umva nkubwize kuri none nkubwire n'impamvu numva ntabwo nigeze nkira ibintu by'ibikabyo ariko byo kubimubwira na yaranawe mubwiye kandi arabizi ubundi wowe numva nimba uzi ko ukunda umva ubundi professor akuntwara gute ngunda ngunda ariko wagiye n'imbere wasamye wasakuje ngo ngunda ngunda na soni wowe uranesha diru kanesha uburyo tuzabaho ngo tubane ngo ngunda tuzaryama wese cyatuzaryana ariko ubwo komere tuvugishije kuri urambwira ngo niyo ubona amafaranga ariko zarekana na professor n'umubano mwari mumaze kugeraho asigaye amenye ko ari umuntu wanakuvugishije agafuha ahantu hose ariko akaba yaraka kugira ngo nintare rero ikibazo cyawe rero ibyo mba nkubwiye ngewe ubugabo bwawe nibaza naho buri nago wiyizera nakwiyizera ubu wifitemo buri gihe uba ushaka guhangana no kujya muri competition ngira kubwiye nge ntabwo professor gukunda ngewe nkunda amafaranga afite ariko iyo ariko mire urikunda cyane wowe numva urikunda icya mbere cyo adrenaline wikunda ubwa mbere warabanje ufata professor utajya kumbwira ngo ngomba kumwikururaho nkwibwirisha ngo ndagukunda ngo ibiki n'ibiki birangira unamubwiye ko ngo nshaka kuzamutwara imodoka ye ngo ngiye namuguriza amafaranga kugira ngo nzamutwara imodoka ubundi ibyo ngibyo nari nabigutuma noneho tuvuge ko nawe wagiye kumushyomaho umushyira umunwa kugira ngo umime waramanaga muri make ariko mire ubundi wagiye umenya ubwenge Nge ntabwo nashaka kukwihimuraho kubera ko urabizi ko ngukunda nubwo rimwe na rimwe mbikubwira ukansubiza nabi ariko icyo nashaka kandi nashaka ko professor atakujya nkunda none njye uransetse utangiye ngo urabizi ko ngukunda nase kunkunda ariko kwirwa ubivuga utanabinyereka ugurane n'umujyu binyereka kunkunda ubwo bivuga ndagukunda nuko kandi kibazo mbikubwira kenshi ariko nawe kibazo cyijime nase ko njye ntabwo nshaka kubimbwira si nshaka kubinyereka kugira ngo mbe nashuka None kubinyereka kugenda unyicira gira unyicira kazi rega babyamvuna aso umva ngiyenda gukunda bikubwira kenshi icyambere no professor nubundi neya mari amafaranga yagumana numva ariko nkakora ukambona nubundi naye murekeye nambwira ni nashake namanyonga za yareke ariko none maze tukabaho dute ndabishimye none professor agiye avuye muri portrait asigaye nge nawe tubeho dute n'amafaranga Arundi buryo bwinshi twakoresha kandi ngumbwire nyine ubwo buryo bumbwire nubuhe nubuhe Nzo na yakuye amafaranga nta nubwo nakora yandi Oya nyine kandi ufite n'ikizere cy'abandi bantu bicuye no gufata kandi muri bank kandi bizi ko twayishye Musa dufatanye Kwayishye iki uwo mutwe Ubu twa dukundanye twumvikana gahunda zose zacu ziri kumurongo Ntabwo kagiye kamaze mwubwire ngeje ko Ntabwo twakundana ngo twumvikane kuba tutarumvikanye ubu ngubu tutarabana urumva twakumvikana twabanye bikavamo mbere ubwo rero ntabwo wemera guhinduka ubwo ntabwo wemera ko ahubwo wowe ntabwo ushaka guhinduka ngo ube umuntu w'umugabo ukora ibintu mu mwanya wabyo ukora ibyo nkubwiye uri nyamwigendaho nonese umva nkubwiye numva wowe emera uhagarika umubano na professor hanyuma maze ni muhagarika hanyuma turebe nimba ikibazo cy'ubushobozi ari cyo kizagora ariko dukora ahubwo kanya ngo tujye kubigenza
ugiye kuma kanya banze ndirige inyanye na professor mbikemure tubone amafaranga umuntu uzaboneka ubu sibyo nago ibyo bintu saba birakomeye nago byapfa gushoboka byo byonye ningukira byo byonye ningukira itonde inemera kubana no mvuga ati ugomba kunsaba ukanywa tugakora ukamukwe nifuza uzabukwe na ako indigi ubundi indigi umvuranye ibintu by'amafaranga ubushobozi ngo iki ubundi zikune kofi yange ngana kofi yange ngana reka nawe uragenda ukishyira mu mwanya w'abantu bakize kofi yawe ingana iyo bi kofi yawe byimbye se yuzemo amafaranga ubu unzana hanga ukamagara kanga muri iyi mbeho ukamakanga kuri uyu muhanda umbwira ubusa ubugera muri hoteli cyangwa muri restaurant nziza cyangwa handi hantu heza hasizweho tuganire ukareba ko nibintu byose utabiganira neza bikajya no muri favor yawe akomeri umva umbwira ibyo ngibyo uvuga nabyo ni byiza pe ariko umuntu nibyo ngibyo bijya kubaho ariko byibuze harimo n'urukundo umuntu akundanye bose mbona gufata gutya ngo nibwo tumenya cyangwa nkubwira ngo ndagukunda ukambwirana kambwira nabi nkumva nago byumva ahubwo se twagenda aho tukicara tukaganira umugore wahayitara amfunga no radio murande umva se hageze nyine ubwo genda nyine kureba ibintu hariya muri boto tugenda tujye mu rugo se buru ngiye cyangwa ibintu bya boto ndanabize ubu ngubu nabishobora waretse tugasohoka ukamfasha ko naje n'igikapu kinini so nta kibazo ndagufasha sibyo ako nizere ko cyagiye mwajaga mu mugi nyine na mutatashye mwanyanze oya nabo twatashye twakwanze nizere ko imbabazi nabasabye nazi mva twara kubabariye yaba ari ngewe yaba ari na mama twara kubabariye ubwo nyine umuhoza yambwiye ngo ngusuhuze cyane ngo ngutashye cyane aha nta kibazo ariko uzi ko umuntu ageze hano mwabona ubuzima zigiye muri uyu mujyi wagize yaba ari wowe se Alice ase buru ubundi kuri icyo wageze mu mujyi ugahinduka byatewe n'ibyo uyu mujyi bamwe amashitani iyo ugeze mu mujyi urumva ubu ugiye ahantu utarusanzwe ariko buro uzi ko ngewe ukuntu unyere bwa mbere nkubona uri mu mujyi urukuntu ubwuzi numvaga nzanye uzi ko nabonye kuri ako muntu ubwi nkahita nyine ameze nk'umuntu wataye ubwenge utari muratekereza aya buriya nanjye nyine byambayeho kuriya ariko nyine nanjye naje kubitekerezaho nsanga ntabwo ari byo kabisa ariko urumva nyine umuntu aragiye akora amakosa menshi ugira hano ukajya wumva abantu wasize ariko umuntu wanyangishije buri kintu uramuzi ni wa mugore witwa Marcelina twahingiraga nabonaga abantu batunze amafaranga bose bahita baba bashitani nanjye nkumva ndamwanze ariko nanjye nayakozeho nawe n'ubundi mera nka sinamuru buro reka nkubwire nawe ubwuze ibintu byamubayeho ubu yarakenye none hasigaye nyine yirirwa yakenye gute se afite inzu nkiriya yayigurishije cyangwa se uko yaje mu rugo nyine ya mafaranga we watwohereje yari ukuntu twiteje imbere akavuga ngo ni ibigori bye ngo bitugize kuriya cyane byihorere nyine hari n'abantu benshi n'icyushuti zanjye nagenze ibwira yuko byonyine nta n'umuryango ngira ariko ntabyongera pe maze kumenya agaciro k'umuryango sibyo ariko bro reka tugire reka tuve mu modoka n'umenye ntacyuriye nze dufungure hariya muri boto tumane ko tujye mu rugo nta kibazo nawe ubundi se shaho umuntu yageze inoga ibintu byose biragira arahinduka nyine bibaho wibuke uzamure icyo kirahure yesu we nari nsohotse nakizamuye ahubwo nari nibakiwe ubuturage bwanze ntago ari ubuturage none se mu bintu byose ababizi ntago ababizi ariko se hari ibi bintu muzanye kuko ibitoki ibishyimbo ibyo kugira ute koko ko ntateka hano ngiye kubona njya kenshi mu maresitora cyangwa se niyo nateka nteko turiye tworoshye gusa ntimwivure none se mama yambwiye ati ntabwo watunguka mu rugo rw'umwana wanjye nta kintu ufite ambwiye ati ibi bishyimbo bijyanye n'iki gitoki maze yamuhaye n'amafaranga umuzanire mama yaguhaye n'amafaranga ubuzaguha amafaranga abona ndusha amafaranga kwe ahubwo yambwira njye mu gihe cyo kumanuka nkaguha amafaranga ubwo se bwaguha amafaranga ahera rwasanga rwaye nk'igihumbi cyangwa nk'ibihumbi ijana hafi umva buro ni ukuri nyine bamuherutse kumuhamagara sinzi ibyo mwaganiriye ariko yampaye ibihumbi ijana arambwira ati nkirira umwana wenda nawe wasanga hari akabazo k'amafaranga aba afite kandi akayakemuza wenda mama arantunguye rwose reka nta kibazo yafatiye amusubize ahubwo ndaza no gushakisha ibyo nkongeraho n'andi nawe ugenda umubwira akomeza atera imbere sinaze numva ari kumwangara gushaka ngo kubaka inzu ngatangira kugenda agura ibikoresho ngo bike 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 akomeza agura ibindi aho ariko buro uzi ko nta mwana wanga icyo umubyeyi wamuhaye mama namubwira ati se mama uyu musaza wanjye koko umurusha amafaranga arambwira ati reka aya mafaranga yamushyire ahubwo aya mafaranga wayafata kugira ngo wenda nyasubize mama arakare n'ubundi kudufasha uradufasha ntibikubuze n'ubundi kumufasha ariko nyamushyire byamurakaza n'ubu ibyo ngibyo rero nta kibazo
ntakibazo ubwo ngo amafaranga ndayemera kuko ari mama yampaye ariko sasa rero ibintu by'ibitoki byanyu mwazanye sibyo ariko uramara igihe kingana iki ku buryo byora basi guse urabuteka urabyaruye ntago natinda kubera ko nyine hari inama hari ibintu bya koperative twitumaze iminsi twirukamo ejo bundi nyine twakoze inama nk'abanyamuryango batubwira ko ibitoki bajye babitugemurira nyine tukabipakuruza twebwe ubwo rero kandi mama arabizi arashaje ntabwo yashobora gucunga amafaranga bumwe mama ati genda nyine muganire unamubwire n'ibyo tumaze kugeraho byose nyine ariko ntabwo nzatinda eh ntacyo kuko amafaranga ngo ari mama yampaye ndayemera aho ni nayinzi ko shama mama yandakaye mama mama rega nago yakurakarira mama nawe yaravuze ati bu mwana wanjye sikurana mureze ahubwo ubwo nyine yageze mu mugi abana amafaranga arahinduka birumvikana amafaranga ni amabyashi tare iyo abonye ubintu yamaze gukubabara siko nyaranga kuza irepfo kubera ku mbaro mu rutare mama yambiye ngaragukumbuye cyane ngo cyane ariko ngo ku buryo yifuza ko nibura wazashika nk'umunsi umwe ukaza mu cyaro nibura basi ngakarakura ngo kuvugana kuri telefone ntabwo bihagije umunsi wo kubona umuntu yashaka mwanya akagashyiramo ka esansi hano ngasimbuka nkagera ahubwo ikibazo nyine ni ukubona kanya uzihangane ni ukuri pe mama aragukumbuye nzaza kuri noheli cyangwa se kubona cyangwa se mwabatirishije cyangwa se wenda habaye ibyago ntabwo kumwambara ibitenzo se akubura ni ukuvuze none niko bimeze twebwe wabona aho mugira uko dukora kwego tugiye byaro mu gihe babatirishije cyangwa se kuri noho cyangwa se kubonane ibintu nk'ibi nta kibazo waza no ku munsi mukuru nyine ukareba nibyo rega tumaze kugeraho tumaze gutera imbere mama mama mubwiye ngo yageze ku kantu yabaza nyoze ibihumbi 100 mama eh agafaranga karabonetse igihumbi yarakibura karari ravuga ati banyambuye bageze ari amafaranga aduhaye imana yahise yaduheramo umugisha ariko nyine n'umuhoze yakomeje kugenda tuba hafi agenda tugira inama mu by'ukuri aho umva yaradufashije nk'uko zinubone byari bimeze are reka tuve mu muhanda aga impamvu ngiye mbagira buriya n'ubu ngubu hari igihe ubu ngubu no kugushakira ahantu nawe uri burare ako ntacyo reka tube tugiye hari ahantu mba sazishyizeho bino bintu zanye dupange nyine n'uburyo urubuze kuryama kuko urumva ntiwahita ugenda uzagenda nk'ejo cyangwa se ejo bundi mwana wo ngubwo bindi turaza kubipanga nyuma ngaho tora ibikapu tugende tumeze bite ndabona nta kibazo n'uko ndabona mumeze neza pe kibazo n'uko nasa hari ikibazo nishimiye kongera guhura namwe n'ukuri nyine ikintu nabatumiyeho Marisene ejo buri twaturi kumwe nyine arambwira ngo nimushakire umukiriya ngo umugurira resho amaze gushwana n'umukobwa wiwe nyine ndavuga reka mbibabwire ko nta n'ubundi mukiriya mfite gusa nuko nyine yarankanze ego ko mana yanjye nyine ndavuga ati wenda reka mbibabwire niba nayo mwayigura nyine nayo mukayongera mu byo mufite umva kugira ikibazo urumva usibye ko umukobwa wanjye yagiye mu mujyi gushaka musaza we ariko nta kibazo gihari amafaranga ntabwo yayajyanye yajyanye itike nawe agomba kumufasha ariko amafaranga ahubwo umva ihita ujya nubwira ngo umukiriya namubonye noneho murede kwigura umva ntari byo aje ashaka kugurisha cyose ntukajya ujya indi mva kuba yifite umumaro nanjye mbona cyabagirira umumaro cyane rwose ndamubwira pe ndamubwira kandi ngomba gukora uburyo cyo ashyiramo imiyaga nk'abace menshi kandi mukabitwara kora ntugire ikibazo ewe ni byiza pe yaresha arayigurishije n'ibindi azabigurisha ahubwo n'igitanda tuzagitwara n'ikibazo ni ukuri n'ikibazo rwose ikintu kimaze ni uko tuzageza igeze kugitwara cyarageze n'imiri ariko mukecuru mwagiye mureka kunsetsa koko cyaragezemo imiri se kandi njye nta miri irwaye njyewe ikintu kizaza kikanantangaza ni ukuntu yabihenuragaho none ibintu byiza byose nimwe muri kubigura ariko burya uzi ukuntu imiri n'inda n'imbaraga bizanwa n'ubukene iyo umukene ntabwo ubura kurwara inda n'imbaraga asa n'imbere byose birangira ibintu byose nyine ntabwo uba ushoboye kwiyitaho ngo bya bindi byose ubirwaye ariko reka nkubaze ubu wigeze umwibuta yuko ukwezi kwageze ko kwishyura za ntebe kandi koko nyine nabibwiye umukobwa wiwe gusa ariko we ntabwo ndabimubwira ariko nitubonana nta kiri nzahita amubwira nibyo nzamwakiriza kandi agomba kunyishyura mbere ariko ubu urabizi nta kibazo dufite koko reka nkubwire nabura ubwishyu tuzasijyana
kuba twemera ko tuzikodesha ntabwo ari ukubera ko dushonje nta kibazo. Ha, nubwiyemeza afite se. Nyine yarambwiye ngo ni nyimugurishirize. Ariko nubukene mu mugeza habipe. Yaragushwana n'umukobwa wiwe nanjye umwatsi na bya bihumbi ijana byanjye. Arambwiye ngo nicaka umukirango kandi none ngo nzabanze ngo nyakureho mbere da. Ariko ngiye mfite ikibazo. Umukobwa we bapfaga iki? None se uriya Marisena amaze kugurisha intebe uriya mukobwa yashatse kuyafata ngo ayifunge nicyo kibazo bafite. reka bapfaga ibigori kandi ibyo bigori ni ukuri nanjye nagiye mu murima mbona birimo ahubwo biri gupfa ubusa. Noneho ngo uriya mudamu we ngo ntashaka kujya mu murima w'ibigori ngo abantu bamubonye mu murima w'ibigori bamuseka da. None se ibyo bigori byari birimo kubonaga ko yavugaga ngo barabyibye. Reka yarabeshyaga. Nyine njye naciye ku karima ko hirya mbona ibigori bagiye bahogozamo kimwe kimwe kuko kundi wenda umuntu yaza akifatira ikigori cyo kujya kotsa kuko n'ubundi yari yaranze kubisarura ariko ibigori hafi ya byose biriho. Ariko uriya ni umwiyemezi kubera icyo atagenda ngo asarure ibigori bye. Ahubwo birimo bipfira ubusa mu murima. Yabuze abapagasi bo kujya kubisarura. Abapagasi se we ntiyagenda sibye siwe bifitiye inyungu. Hari igihe azajya gushakamo n'imisigati. Mureka azabibara bibonye. Aranga kujya gusarura ibigori ngo arashaka abapagazi. Hari igihe azajya gushakamo n'imisigati. Igisekezo giteye n'agahinda ngo ntashaka yuko ngo abakire bagenzi be ngo bamubona mu murima ngo kuva yashaka ngo ntarafata isuka yewe. Ntumvire uwo muntu ni ukuri. Reka da. Iyo myiryo n'ubwiyemezi nk'ubwo ngubwo. Hari umuntu ukibufite ku iki gihe? Ni umwihoreye n'ubwiyemezi bwo kwihagararaho nyine buriya ubukene butangiye kumufata ntihagiye kwihagararaho ariko ntihagararaho. Ahubwo se reka mubwiraga. Barisa yagiye mu mujyi. Ahubwo se mukecuru ubundi azaza ryari? Mfite amaziko. Nzi ko ngiye kubikubaza none murandaye. Mfite amaziko. Umuntu yabonanye na musaza. Ahubwo njyewe mfite nanjye ayo matsiko ndayafite. Kandi noneho hari n'akantu namutumye nyine. Namutumye kuri profesa. Cyangwa kumubaza ukuntu byagenze. Sinzi izarota she. Ariko azaza vuba. Yambwiye ko atazatinda kubera ya koperative. Ni ukuri nagire vuba aze mfite amatsiko nyine y'ako kantu ukuntu mbega sinzi niba yarabyakiriye neza niba yarabyakiriye nabi ntabwo mbizi naza muzahite mumbwira. Nzakubwira ariko ureba ndanamuhamagara kuri telefone ahubwo umubwire ko narishe tuyitaha tuyikukanye cyane rwose ariko muzamureke ahagere mumutungure mukecuru nimukorere surprise. Azaza ntabyo azi nagera mu rugo mu bibuntungu. Arisa se? Aya ntabwo kera namuhesha umuntu mu buryo. None se mukecu, nindamuka ngiye kwa Mariselina, ngo ndamubwira kwiyoresha muzayishyura ryari. None se ni amakuru. Si amakuru ni meza wakanyaga, uraho neza. Ni ukuri nari ngukumbuye ndaho nta kibazo. Ni ukuri nanjye mba nkwikumburiye pe. Mana we, none se ko watwanze utanadusura, ubu ngubu wagize ngo kuza mu rugo nubwo mama bagira kuriya wagiye wibukaza kubasi kunyisurira. Sawa se yigi. Uraza gase cyagiye nkihinga. Cya namwe ntago mukiduhingira mwaratwanze. Oya mama wanyu yadufashe nabi. Nyine yabafashe nabi nanjye narabibonaga waranatahaga nyine nkamucyaha nyine nkamuhanura. Ariko nyine ni ukwihangana. Ega abantu nka bariya babahone. Yadufataga nabi. Akareba agasanga tutari abantu. Ariko ni ukuri Imana igira neza. Oya ariko rega buriya nta hantu Imana itakura umuntu nta nahitamugeza neza. Niko bimeze ariko. Kandi ni ukuri ariko gusa Imana ishimwe kwa nongeye kukubona pe. Mama wese araho? Mama araho nta kibazo. Cyane ubwo yamirikishije igiti ariko uzamusuhuze. Nta kibazo rwose ntacyabaye na Imana irimo kugenda imwibuka buke buke. Yaguhikishije igiti? None yasunika se ntiyansunikaga. Ansohora. Cyangwa ntabanza utaruhari wowe icyo gihe. Ansunika mbwira ngo nimvane inda n'imeri wanyu cyane nabwo munsi mero nongeye kugaruka nze kumwaka amafaranga yo kugura agafuku ko gukira ngo mbone agakoma ko gushyira umuhungu wanjye ahubwo arambwira ati aho kugira ngo nguhishe nguhishe igihumbi cyo kugira ngo umushyire agakoma uzaze nguhe amafaranga yo kugura serikeri shatekereza mbabarira basi winyibutse ibintu mama yagukoreye basi tuganira ibindi bintu ntari bintu kuko iyo mbwiye gutyo mba numva umutima wanjye uhita ujya ahandi hantu nuko baya ntacyo reka nabireke bwira ntacyo. None se ne Arisa araho? Cya Arisa araho ni ukuri kugira ngo aracyari uruzingo nk'uko yanganaga ubu yabaye igikumu Imana yamuteyeho ibinyama rwose nta kibazo afite araho. Ok ni byiza niyo mara rero ikintu cyari gitumye nguhamagara
urabona biriya bigori mama yabitesheje agaciro na nubira cyari mu murimo byarumye pe binyagirwa buri munsi none nagira ngo umbere umubyeyi basunguriza amafaranga njye kubisarura ayiwe mama wageze aho kubura amafaranga gusarura ibigori cyane mabyihore ubu tugeze gusaba uwo twimye musahari ikintu nakimwe mama tagurisha siwe wari kumusinyira gurisha intebe n'amarisha byose agiye kubitanga hari nta umva tugeze habi ariko sereka nkubaza ikintu akabazo k'amasiko mama wawe ni ugutumye amafaranga cyangwa ni wowe ubyishakira ku giti cyawe nyine mama yampaye biriya bigori ngo ntanjye nzabisaruze nyine ngo mbikoreshe icyo nshaka reka nkugire inama shawe njye ntago nagushuka urumva hakugira ngo ibintu bigutesha umutwe genda ushaka umukiriye baze babiguriye bihagaze kuriya mu murimo noneho niwamara kubigura reba kuzabisarura kubikokora kubyanika kuzajya kubishesha ni ikibazo kigoye cyane genda ushaka umuntu azaje umurabigurira hamwe akwihera amafaranga asigaye yisarura nta kibazo ako ne uzi kuri umubyeyi mwiza ako kantu ntabwo nari nagatekereje ni ukuri ahubwo imana iguha umugisha ubu rero genda ubisaruze sibyo baguha amafaranga basigara birwariza ahubwo ya mafaranga nkuko yakakubwiye ngo uzayijyanire ahubwo bahisaruye vuba vuba uhita urima ariko uzi ko ari byo uhita ushyiramo abakozi baharime nibarangiza kubera ko havuyemo ibigori wateramo n'izindi mbuto watera ibishyimbo watera ibirayi nta kibazo uya mama se ko yampaye ibigori byonyine yigeze ampa n'umurima mama nawe azahahingisha nari nzi ko n'umurima yabaye wuguhaye yampaye ibigori byonyine nyine ngo kuko bimeze kuriya ngo byarumye ngo barabyibye kandi ni ukuri nta muntu wabyibye giherega n'iviriyeyo urumva njyewe nzatemesha ibigori nzagurisha ibigori gutyo bihagaze bampereza amafaranga mama nawe azirwarize siko yampaye ibigori yampaye imirima nta kintu namusayidiraho ngo ndarimisha oya kurimisha warimi uzahamusabe wowe uhihingira imyaka wiharike urumva ufite gutaramo ibirayi ufite gutaramo ibishyimbo igihe kumwera w'ibirayi byagera nawe ukagurisha ukabona amafaranga kumwera w'ibishyimbo ugahura ukagurisha amafaranga nawe ukabona imibereho amafaranga nzakura muri rabigori nanjye nzayikenuzamo kuko mama arimo ararya amafaranga wenyine akibagirwa ko yambyaye ajya mu kabari bajya mu kabari hatumira abakire bagenzi biwe bagasiribura aracyihagazeho yihagaze nk'imbwa irya uruhu urumva ahubwo azareka kwihagararaho aracyihagazeho niyo yabona ibihumbi ijana afite ikibazo kimugonze gutya umva arabatumira rwose kabisa ntanavuga ati mwana wanjye akiri ibihumbi icumi ugende kugura n'ijipo cyangwa n'ikanzu cyangwa n'inkweto umva barayanywera akarangira kandi akabambwira ngo genda uhamagare runaka gutya gutya muguzaguza reka reka agenda aguzaguza amafaranga kandi mama yataye umutwe nta bwenge akigira yari nawe utaye kuri ariko uze jya umwihorera niba yarataye umutwe wawe uracyabara kandi uracyari mutoya urumva ujye ureba ukuntu wamuhendahenda urebe ko yagaruka mu murongo hari ni karibu rero njye ntagamba n'ibirembwe mbadantu bameze nk'abasore ifitanu kirimye itanga heza cyane ni ukuri ntabwo ari cyane ariko cyane cyane se aha ubuzima murenze nshaka kugira ngo azagure mama nawe ko nshaka kuzagura inzu itikorahora ngo mfite amafaranga mwana amafaranga nyine buroha umuri hafi ngo ngukuze miliyoni makumyabiri ntabwo nagusobane nyine kubera ko ubona numvaga naniwe ariko ni ukuri agafaranga karabonetse turakora bikagenda turarangura tugasubiza rwose inyungu igaragara umusaruro mu by'ukuri utabeshye yavuye muri bya bihumbi ijana nabahaye bya bihumbi ijana nyine wanyoherereje uvuga ngo ubambe umuguzi nawe yahise afata rya jana ryiwe ahita yose ayamba arambwira ngo tugende dutekereze ikintu twakora ni ukuvuga ngo ibihumbi ijana nari namugeneye ntabyo yarananegeye maze yarananegeye mu mafaranga yiwe ibihumbi ijana nabigeje mu rugo bigifunze uko wabyohereje mvuga ati mugende mwicare hasi mutekereze nk'ikintu nk'umushinga mwakora wabateza imbere sinzongere kumva muhingira uriya mugore cyangwa wenda musabiriza nyine ndagenda tukarebana twumva ko nyine twajya turangura ibitoki tugasubiza ubwo nyine ariko nyine uko ubwa mbere twese dutangiye amafaranga atangira kujya yiyongera nyine ngo aho si byo kuvuga ngo mu makoperative si ibihuha amazi mwumva ntabwo ari ibihuha rwose mugahera mugafata amakoperative twavuganaga nyine kuri telefone ntabwo twe tugiye n'umuri twe tujya kujya mu nama nyine nibyo nagusa nako bashaka kwitwa sigaye mutwikane mama rwose nawe akabyihumbisha ntabuze intebe nziza yoheje ibishyimbo yoheje ibitoki yoheje ibihumbi ijana reka twateye imbere buro ntabwo tukiri ba bantu njyewe rero ntabwo ari ukuvuga ngo kuba mvuze ngo bizinesi yanjye iri kugenda gakeya ntabwo ari mfite amafaranga ahubwo urumva niba n'urugero ninjiza nk'amadolari nka magana inani cyangwa se igihumbi ku munsi cyangwa se ku kwezi
yoya bayi nka senyise barumva ko nakiriye nyina bayagabanutse uko urumva buri muntu abakeneye gukura nkuko umwaka nyine ufite imyaka 5 n'ishuka gira 15 urumva rero utangiye kumaruka mu mafaranga byabaye kibazo nawe nta kikibazo afite kirenze cyane mama wa nyine yumvaga yuko umwana we yasubiye inyuma yakenye niyo mpamvu yavuze ati fata bino bihumbi 5 bimushyire nibura rewe ko hari icyo byamusayitira none se ari muri karitsiye bafata ubwo ntiwasanga umwana amaze kubona amafaranga amaze kugafata nk'ukorana n'amakoperative ugahita umubwira nk'aho cyangwa se mukamera nka Marcelin bamubwira profesa umuhoza ikintu yabanje kumbwira ati nubwo mubonye amafaranga ntimuzihende cyangwa mwirate ku bantu muzabane n'abantu neza kandi umuntu naza ashonje muzamufungurire kubera ko amafaranga araza kongera akagenda ibintu birashira ntabwo rero wakwinura ngo nuko ubonye amafaranga iryo kosa ntabwo twabikora cyane byiza pe aka kibazo nibaza mubaza ko wumva wafasha buri kimwe cyose yungukira he mu muhembe cyangwa iyo mucuruje muragabana nkuko nabikubwiye n'ubundi umuhoza ntiyaretse kudufasha pe ariko mama yaranamubwiye ati rekanwa amafaranga ugende umwe n'agafati arangije aravuga ati ntabwo ari ukugusuzugura atari ko amafaranga uzagenda urebe undi muntu ubabaye ni we mumufashe nkuko namwe nabafashije mukamumaze kuzamuka wenda mukamumaze gutera imbere umuhoza yaradutumye cyane ubwo rero reka mbe nkuretse sibyo noneho kandi njye kuvugana na manager hano ndebe ko yaguha ikintu kimburaramo ubu ngubwo hariya nyine urabona imaze gukoreshereza akareti ariko n'agafanta karahari na ji hariya zirahari urahita n'icyo ushaka aho icyumba ntugire ikibazo ubu ngubwo nanjye mukandi ahita ngaruka akose bro wakomeze kunjijisha umuhoza urabiryampaye rete nabikubwiye nimba udacika nibura nimba utanamutekereza nta nubwo wareba basi muri iyo rete rete ntiyakwandikiye Zanani tu hariya nari nayifunguye. Wari wayifunguye ariko ntabwo wigeze uyisoma. Se yanditse bikira. Umuhoza aragukunda. Ku mukunzi wanjye nkunda cyane kandi nkumbuye. Mbere na mbere mbanje kugusuhuza cyane. Amakuru. Nizere ko umeze neza aho uri. Nanjye aho ndi ndakuzirikana cyane kandi ndagukunda. Gusa wowe niba ukinkunda simbizi nsigaye nshidikanya basi uzabikorera nk'umuryango ariko mba buranda kwinjiza imbaraga zawe ndebe byanditse ariko nyine njye ndagukunda kandi nzahora ngukunda nubwo naje kugusura ntibigende neza ariko narakubabarenge ndacyagukunda muri make nushaka kugaruka ndahari kuko rwose njye ntago nzigera nkunda undi ugihari nacyagiye tuza kukurwaza nubwo bitagenze neza nyine ariko nabwo nishimiye ko nubwo nakubonye uri mu ngorane kandi na bya 200,000 waduhaye byaradushimishije cyane muri make aho ngaho ndagushimiye wabaye intwari gusa nyine bamukecu nabo bameze neza ndabasura turavugana umunsi ku munsi ni nayo mpamvu ubona ko nabimenye ko Alice yaje muri make nagusuhuzaga murakoze yawe yari mbonye ibintu yanyandikiye pe none se basi ntibari gukoze ku mutima wumvise wamugarukira